numvise nyine bishimishije binanunguye nukuri ntabwo mbabeshye byaranejeje nyine kumubona n'ukuntu nyine muzi akambwira ngo arankunda ntabwo nese musubiza ariko numvise binejeje warijijishije nyine mwe by'abakobwa njyamvuga ko afite umutima umeze nka zahabu ukuntu uyu nguyu afite umutima mwiza ntiwabyumva yes ikindi arankunda nyine bajya bavugana none yuko hari igihe ngo umuntu aza akakwihishamo ukakwereka uruhande rutari rwo ariko mu by'ukuri uruhande yanyeretse nirwo nakoze sinzimba azanyereka urundi uzarunyereka nta gahunda afite byose ariko uruhande yanyeretse mu by'ukuri ni rwiza ikindi kintu mukundira ni umukristo yego wawe ni byiza cyane ikindi ni na mwiza ariko kubyibagiwe umbwiye bitatu niyo mpamvu okay bakakane nanjye nkagushyiriyeho umusore usobanutse arambereye Moses yazari igisubizo cy'amasengesho nase nawe nuko urumvaje kandi nanjye rwose numva rwose naranyuzwe umutima wanjye waranyuzwe waranyuzwe ntacyo ushinja Imana icyo namubwira ni kimwe gusa nuko mukunda yes ndamukunda kandi uzamukunda iteka ukamubwira nagiraga ngo urumva nabona gutangiye kunyura kure utuzuza iyo ntero umutombo ugomba wa mugani uva uracyafite umwanya ugomba kuvuga utabona ndakakuvugira ukanekera ndamukunda cyane cyane pe umutima wanjye waranyuzwe cyane kandi sheri ni forever kabisa icyo nagira abwira inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mucumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko turi kumwe na couple nziza cyane, ni couple igezweho cyangwa ikundwa n'abantu benshi cyane bitewe n'amateka buri wese abafite. Umwe n'umunyamakuru, undi n'umunyamakuru w'umufotografe ukomeye cyane hano mu gihugu. Urumva ni ibintu byiza cyane turi buze kugenda tuganiraho, ndetse umwe akaba ari umuririmbyi wa korali ikomeye, undi akaba ari umuririmbyi wa korali ikomeye. Urumva afite ibintu byinshi bahuriyeho muri gospel turi buze kugenda tuganiraho. Ni ibintu byiza cyane rero reka dutangire tubaha ikaze ku Iyobokamana TV. Mwiriwe neza? neza amakuru ni meza ko mwatangiye kuvuga gahoro se mwatangiye kugira isoni z'abageni dudu amakuru neza. Wow, twishimiye cyane kukwakira ku Iyobokamana TV. Murakoze. Moses karibu cyane. Murakoze. Aha ngaha ni mu rugo. Nsanzwe gufatira muri korali Erayono nabasuye muturirimbira n'ibindi byinshi, noneho rero nkuzanye wenyine uri ntabwo uri wenyine uri kumwe n'urubavu rwawe. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane. Yes, tudatinze rero reka mbasabe mutangire mwibwira abadukurikiye kugira ngo bamenye ngo ni bande tugiye kuganira. Turahera aha ngaha birumvikana. Nitwa Niyonzima Moses. Kazimura ndi umufotografe. Ndi kumwe ashiri wanjye muri madamu gusezerana. Ya ndumva ari ibyo. Yes. Nitwa Dudu Rehema, ndi umunyamakuru kuri Life Radio. Ni radio DPR. Ego. Yes, ni Moses ni umufotografe wa igihe.com I think niba ntibeshye nibyo, ariko n'ahandi hose abonye amafaranga arahafotora. Sibyo se? Oya murera igihe gusa. Ukorera ubuze ngo hagiraga cyo gufotora ni wafotora. Oya ukorera igihe.com. Igihe.com. Yes, ni byiza cyane. Dudu Rehema nawe ni umunyamakuru wa Life Radio ukora ibiganiro harya byitwa ngo iki? Ku kiganiro cy'abana, ati turuga rw'abana. Ibindi ni ibiganiro bya DPS. Yego. Okay.
Yes, ni byiza cyane. Uku dusuje rero Moses na Dudu niko dusuje n'abantu bose badukurikira bari ahantu batandukanye mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba, mu mujyi wa Kigali no muri diaspora. Tuba dufite abantu benshi batwereka yuko badukurikiye. Icyo nababwira ko nuko tubazaniye couple nziza niyo tugiye kuganira, kandi turi buze kugirana ikiganiro cyiza cyane. Moses, wenda reka ntagire mbaza ngo Moses na Dudu bamenyanye gute, bahuye gute? Nicyo kibazo cya mbere wenda umuntu wese aba yibaziyeho atuzanye couple iguhura kwabo. Ese bahuye, Moses yafotoye Dudu amwata ifoto ahita afatiraho? Nubwo nibyo nyine abantu babibaza. Ese bahuye korali Rangurura yasohokeye i Remera bayitumiye, Moses wari uri muri Rayono y'Iremera abateye imboni Dudu baba barakundanye? Ese habaye nk'umuranga? Ese byagenze gute? Ni ikibazo umuntu yibaza. Ngira ngo j'adresse la parole à Moses kuko niwe urambagiza, niwe utereta, niwe wakubonye bwa mbere. Ubundi utereta nyine ni agabi biba byoroshye kugira ngo uhitemo umuntu muzabana. Yes, usaba kwitonda cyane. Umwe muri miliyoni niko tuvuga. Umwe muri miliyoni. Yes. Ko byagenze se twari nuko ko dusengera muri ADPR kenshi agiye abantu baziranye. Yego, birumvikana. Ariko nta rundi rukundo rurimo. Yego. Ariko igihe kigeze, igihe cyarageze mbona ni umukunzi. Ndavuga ati okay, kuva gutangira gushaka umukunzi. Yes. Mu bantu bose nari nzi rero kubyumva, agiye avuga ati hari uyu. Ndangije nubwo yakomeza kunzamo cyane. Tuganiriye mpita numva burya kurugana n'umuntu bwa mbere amagambo rimwe kabiri gatatu ndavuga ati uyu muntu ashaka kubamo umugore mwiza. Nuko byose biza igitekerezo cyawe kiraje, ndatangira ndatereta, kigeze aho aranyemerera, urukundo rurakomeza. Twagiye tunabisha cyane ko n'ibintu bimaze igihe kinini cyane. Buriya se bimaze nk'igihe kingana iki? Dukundanye hafi imyaka 4 ariko mbere twe tuzanye bisanzwe. Wow. Twagiye rero tubisha cyane, abantu benshi ntabwo bari bazi, batangiye kumenya habura nk'imyaka nk'ibiri nibwo abantu batangiye kumenya ko dukundana. Urumva rero muri uko kugirana ibanga twigiyemo byinshi cyane, nabwo bavuye n'igitekerezo cy'uko twabana. Okay. Yeah. Wenda ntarakuvaho, nibyo wavuze ati twese dusenyera muri ADPR kandi abantu basengera mu idini rimwe bari abaririmbyi bose bakora ibi bari muri mu industry y'itangazamakuru, biroroshye cyane kumenyana. Ariko umunsi wa mbere muhura, wa mbere umubona, mwahuriye mubona namwe muri korali Rangurura? Ariko byo gutereta ntabwo twahuriye muri korali. Birumvikana. Umva nari muzi. Wabizi natwe akazi dukora ni ntabwo turafotora ibintu bitandukanye. Tumaze guhura nyine nibwo twatangiye. Wamubonye aririmba muri korali? Nari muzi mbere aririmba muri korali Rangurura. Wari usanzwe umuzi? Ariko nta gitekerezo mfite cyo gutereta. Utaramuvugisha, umuntu nyine yiririmbira muramenyana. Muhana nimero za telefone. Ubundi iyo tuvuga ngo mwamenyanye bwa mbere gute? Ese ifoto hari uruhare yabigizemo? Oya. Nta ruhare ifoto yabigizemo ra? Ifoto nta ruhare igizigiramo. Habe na. Ubundi akenshi abantu batekereza yuko ushobora gufotora umuntu akaguha nimero igatangira gutya. Ariko bigenda. Ariko twebwe ntabwo ariko byatangiye. Okay. Urumva n'ubundi natwe ko ngiye igitekerezo cyabanje kunzamo kubyumva. Yego. Ubwo turiya mwana nzamutereta. Cyakujemo maze igihe kingana icy'umuzi. Wenda reka nkubaze gutyo. Hari cyo imyaka 3. Umuzi, umubona muri korali, umwumva ari umunyamakuru. Oya, atari umunyamakuru. Atari umunyamakuru, aririmba. Umufana. Bona rakara keza rwose karaho nyine kariya gakobwa. Yes, ni ngombwa kuko byagenze rero. Ifoto nta ruhare yabigizemo, ariko ngira ngo umaze kumumenya wenda watekereje vuga turi mwana wagiye umufotora. Ubundi nyimara kumumenya cyo twakoze cyakoza manifeste telefone nziza twifashe se. Wowe nawe bisanzwe ataza, ariko iyo biva nawe wari utarabimenya igitekerezo cyakitaraza. Oya, ugitangira
ikintu cya mbere nakoze nkimubona twabanje twifata selfie. Okay. Yes. Ukureka mpindukire mbaze Dudu ubundi abantu bikunda kuvuga yuko abakobwa bakunda kurushya abafotogarafe babatereta kuko ngo baba bazi ko abafotogarafe batereta abakobwa benshi dore ko banakundwa ngo n'abakobwa benshi kubera gufotora nyine ahageze afotora uzamwe two dufoto twanje mpaka nimero gira gutya usanga abakobwa ngo bateretwa n'abafotogarafe cyane cyane kugera mu gihe cya fiançailles kugira ubu mwamaze gusezerana mu gutereta abakobwa bakunda kubarushya. Yego wowe byarakoroheye guhita wumva ko ibyo binakubwira ari byo byagenze guteye kwa Dudu? Nkuko bikubwiye twabanje kuri inshuti bisanzwe. Yes. Twabanje kuri inshuti bisanzwe nyine tumenyanye ndi muto nari nkiri muto ntabwo ndaravuga ko hashiri kumva hashiri igihe ndirimba muri korali tumenyana nyine tudahujwe n'umwuga dukora tudahujwe nari ntarabona umunyamakuru nyine ari photographe ariko ntabwo nyine ibya photographe nari bizi cyane nyine kumurushya ko ibintu bisanzwe ntabwo yabura kunanirwa ariko ntabwo byari bikomeye ko harimo n'urukundo. Harimo n'urukundo. Moses byakuruhije wewe ndashaka kutabivuga ngatireka. Oya ubundi umukobwa mwiza wese aravuna pe. Uriya umukobwa mwiza aravuna kandi uriya ubundi nk'ibisanzwe ubundi umukobwa mwiza impamvu avuna ko isura nziza ntabwo wayisengera ngo ibe nziza ntabwo washaka umukobwa w'igikara umusengera ngo abe inzobe ntibishoboka byumva niyo mpamvu rero ukeneye isura nziza iravuna umukobwa mwiza nyine ariko umukobwa ufite umutima mubi ushobora kumusengera umutima ugahinduka nubwo afite isura nziza afite umutima mubi ushobora gusengera umutima ugahinduka ariko isura ye ntabwo yasengera ngo ihinduke isura iguma kwakundi rero umukobwa mwiza rero yaramfunye cyane wamaze nk'igihe kingana iki waramubwiye ko wifuza yuko yazakubera umugore atarakwemerera byamaze igihe kingana iki atarakwemerera ni ibiki yaba yarakubwiye bikajya bigenda biguca intege ukavuga ati tibanza bitazemera bibaho cyane natwe babyaratubayeho mu gutereta biravuna ari igibuntu umukobwa muganira ukabana unsubije gutya koko n'ukuntu umubona ukumva ucitse intege nta byabaye kwa Moses? Ubundi akenshi iyo uri gutereta akenshi biravuna. Yes, biravuna. Buriya kugira ngo ufate ibitekerezo byawe ubitere mu muntu abyumve neza yumve ko ibyo bitekerezo umubwiye nawe agomba kubigenderamo ntabwo ari ikintu cyoroshye bisaba inzira ndende kuko buriya niyo umubwiye ati ndagukunda nawe akakubwira ati ndagukunda buriya biba bitaraza neza abakurikiyeho urugendo rwa rugendo nabwe nyine rwa rugendo twabanyemo turi ruri kashe nta muntu umubizi ari nawe buriya hariya niho havuye urukundo ufata icyemezo nawe yagenda yiyumvamo abona imyitwarire yanjye avuga ati umusore nyamara ashobora kuba ari umusore mwiza afata umwanzuro gutyo n'utuntu twiza nagendaga umuha nyine wagenda gukora dusiripurize akabona ko ndi umuntu mwiza kandi dusiripurize twaramugufashije uzi gukunda nibyo ra ibyo avuga yakunda kuguha udukado kugufotora kohereza amafoto meza ukabona yeditinze neza ibintu nk'ibyo ngibyo ubona yitaye kuri korali yanyu nta bintu nk'ibyo ntibyabura kuko agutegera hakubonera ngira ngo ikintu gitangaje atangiye kufotora kuri ubu ngubu atangiye gufotora ntabwo atangiye kufotora cyane kumva ishati ni nk'aho ari mu mwaka washize andi magifite yagendaga ntabwo harimo nyine ibintu bijyanye cyakora wenda icyo nibuka ni nk'ifoto ni nk'ikadire bashushanyije y'ifoto yafotoye ariko ubundi nyine izindi mpano zabaga zitari cyane bijyanye n'amafoto. Hari ukuntu umusore akubwira ngo aragukunda yifuza ko muzabana agasa nk'uworosoye wabyukaga wowe akikubwira ko agukunda kandi yifuza ko mwazakorana urugendo rwo kubana nk'umugore n'umugabo umunsi wa mbere abikubwira ntabwo mvuze ngo wahise umusubiza yego ariko hari uburyo wabyakiriye mu mutima wawe cyangwa wakomeje kubitekereza iryo joro yabikubwiye ubyo umunsi yabikubwiyemo byari bimeze gute kwa Dudu icyo gihe? Yarabimbwiye gusa kuri Moses byari bitandukanye kubera ko twe dusanzwe tuziranye kandi nari muzi twe tumaze kumenya imico ye
uburyo ateyemo nyine uburyo ameze maze kumumenya numvise nyine bishimishije binanunguye ni ukuri ntabwo mbabeshye byaranejeje nyine kumubona n'ukuntu nyine muzi akambwira ngo arankunda ntabwo nese musubiza ariko numvise binejeje warijijishije nyine mwe by'abakobwa ntekereza ko kubera imibanire amagambo yakubwiraga izo surprise wenda wari warabiketse ko agukunda oya nabonaga hari nyine ari ibintu bisanzwe nyine ko yaranabikoraga nkabona ntabwo abyitayeho nyine akabikora nk'uko wabikorera inshuti yawe nyine bisanzwe ubwo se ntabwo wari ubyitayeho ntabwo we yarabyinnye yakoraga yarabyoroshyaga kugira gutanga ntabigire big deal nibyo cyane rwose kugenda gake yes muri kwa kugenda gake gake no kutabigira big deal Dudu ni umukobwa mwiza ni umukobwa w'umusitari umunyamakuru kuri Life Radio ni umwantoneri mwiza cyane muri korali Rangurura ya ADPR Gihogwe nta bandi bazaga wenda ngo uvuga ati nyamara yagezwe ku rwego rwo kumbwira ko nkunda byo kubana yatumye yanyambuye undi muntu nari narabaze kwemerera kubera ko atahise abimbwira nta byabaye ibyo sobanura ntabwo babura joye ntabwo babura mu by'ukuri baramutse batanahari byaba ari ikibazo cyo gusengera ntabwo byabura ntabwo babura bari bahari ariko nyine nk'umuntu nari mfite intego yanjye nafite icyo nshaka nafite umuntu ushaka ko tuzabana ukuntu azaba ameze n'ukuntu n'ibyo nyine azaba yujuje kandi ni ukuri maze kumubona maze kubona ko ari Moses ndavuga yego tujye kubana ariko bo guteta bo ntibabura banza hari no mu myaka izaza bazaba bagihari yes ariko ntawe wari waremereye urukundo rwo kubana bari babandi nyine bari aho ba sheri ziraho zidashinga yes nibyo mwabyumvishe rero iyi ni couple ya Moses ndetse na Dudu nibo turi kugenda tuganira kuri love story yabo muri bafite inkuru y'urukundo iryoshye cyane ati twamenyanye namubonye muri korali ririmba nuko nyine bitangira kuba inshuti gutyo biratangira none bigize rero kuba yaramaze kuba umugore wanjye nanjye nkaba ndi umugabo wiwe ngira ngo ni ibintu byiza cyane reka nsubire kwa Moses rero umunsi akubwira ati ndabyemeye ni wowe uzaba umugabo wanjye nanjye nzakubera umufasha ngira ngo byari umunsi mukuru mu mutima wawe akibikubwira uwo mwanya reaction zabaye izihe kubera ko uru rukundo ni ikintu kigari cyane yumvira bwa mbere yaranabyanze ngira ati oya ntabwo bishoboka rwose ntibirumvikana kwagukurusha nyine ntabwo bishoboka umunsi umubwira ko umukunda byo kuzabana yahise agushibura ati reka ugahita rwose waretse iki n'iki tukimagira avuga ati ntabwo bishoboka umutima ngo bi none se ni iyihe mpamvu ati ntibishoboka ndavuga reka ne guforosa kakenshi ibintu byose ni gake uvuga ati reka ne guforosa buri hari igihe bizakunda nyine amagambo yo kuba ngo tubane nahise nsa nko mbiparitse ahubwo tutwiha ndavuga ati basi migihe twihigiye tumaze kwihigiye ko kuri mubwo ati mu 2025 kuvuga ati muzamuke kundana kandi urabizi muri itorero ryacu cyangwa imico dufite tugomba kwitwara neza mu rukundo nyuma yaho rero narabiretse hacaho mu mwaka wose ijambo narongera kubivuga ariko nongeye muvugana ariko tuganira n'inshuti yanjye na sheri wanjye nongeye kurigarura noneho bwa kabiri ko raciye igihe kirekire rwose yaryakiriye neza sheri tapesi yaryakiriye neza numva nanjye ndishimye ubu nibwo twase dutangira nyine umushinga aho tugomba kwibwira turibabwira ko dukundana bigenda neza nyine kugeza kuri 30 z'ukwa munani twavuye mu murenge twamaze gusinya ko yari umugore wawe dusekaje pasiteri kandi yashe umugisha noneho deni tukabyaraho umunakobwa niko bimeze kabisa
Yeah. Dudu reka munsubireho. Niki umuntu akubajije ni ibiki bitatu cyangwa bine wakundiye Moses wamusubiza iki? Ni byinshi navuga ariko kubirori nyine kubivanamo biragoye. Ariko Moses ko mumubona gutya ari umuntu ugirira umutima nyine tutwongura muragira umutima mwiza. Mubyumva nyine mu mvugo z'ubu aho turamuragira umutima mwiza. Hari umuntu ko turamusha agira umutima mubi sinakubwira. Burya ntabwo bakubeshya. Hari umuntu nyine ugira umutima mwiza. Njya mvuga ko afite umutima mwiza nka zahabu ukuntu. Uyu nguyu. Afite umutima mwiza ntiwabyumva. Yes. Ikindi arankunda nyine bajya bavugana none yuko hari igihe umuntu aza akakwihishamo ukakwereka uruhande rutari rwo ariko mu by'ukuri uruhande yanyeretse nirwo nakuze sinzimba azanyereka urundi uzarunyereka nta gahunda afite byose ariko uruhande yanyeretse mu by'ukuri ni rwiza. Ikindi kintu mukundira ni umukristo mwiza. Muri kino gihe kuvuga umusore cyangwa umukobwa ni umukristo muri iyi generasiyo yacu aba ari umukristo mu by'ukuri. Aba ari umukristo namubonye. Yego. Wow, ni byiza cyane. Ikindi ni namwiza ariko kubyibagiwe umbwiye bitatu niyo mpamvu. Okay. Bakakane nanjye nkagushyiriye umusore usobanutse arambereye. Wow. Ikibazo nk'iki kandi ndahindukira nkibaze Moses. Mu bakobwa benshi cyane batandukanye mu makorali atandukanye mu kazi aho wagiye ukora wahuye na benshi abo wafotoye wabahifoto bagashaka kufatiraho ibyo byose byarabaye byagiye bikunyura mu maso. Mbese ni one in a million. Ni umwe mu bakobwa miliyoni wari ufite hariya wabonaga wari guhitamwo umwe wavuga ati nta wundi ni Dudu Rehema. Waje kubera iki wamukundiye iki? Iyi expectation z'icyo wamukundiye ni izihe kuri wowe? Cyo namukundiye ibyo wamukundiye ni byinshi. Ubundi iyo umuntu abishyize mu mpine biba urabibura usanga biri kuba byingwa se vuga iki ugasanga ko icyambere wanako ni umukobwa mwiza cyane mwiza pe. Kandi uri umusore yagiye gukunda uri urabanza ukareba umukobwa ari mwiza wabona amaso yawe aryoshye kumureba kumva uryoheye no kumureba ukavuga ati umukobwa ari mwiza rwose reka njye kumutega. Buriya kenshi ntabwo wateretse ikintu udakunda. Ibyo kuvuga ngo umutima mwiza ibiki ibyo nyine biza nyuma ko mwamaze gukundana. Gira ngo ko ari mwiza avuga ati umukobwa ko ari mwiza kumva gufatiraho unatangira gatete rero ikintu cyawe namukundiye ni mwiza mwiza pe mwiza mukuru. Icya kabiri ni umukobwa uzi ubwenge cyane. Azi ubwenge cyane buriya areba kure niho wubaka. Areba kure kandi azi kubika ibanga cyane rwose. Rero muri ibyo byose kandi ikindi nawe arankunda cyane pe kuko nanjye numvaga nshaka umuntu uzankunda pe kuko nanjye ngira urukundo numvaga umuntu nzaho urukundo nawe agombe kuba ankunda. Arankunda cyane. Rero ni byinshi uri kureba muri ibyo ngibyo. Mbese ni nko kuvuga ngo ubikubye yujuje indangagaciro z'umunyarwandakazi n'iza gikristo cyane rwose. Sibyo cyane pe izo zombi arazujuje 100%. Ni byiza cyane. Ejo bundi rero mugira gutya murasezeranye mbere yo gusezerana mwahabaye kwerekanwa mu rusengero ndetse mugira naho nyine musezeranye mu murenge mu hamiriza imbere ya leta yuko uyu nguyu ari umugabo wawe uri akaba ari umugore wawe. Ni byiza cyane n'ibyo kwishimira. Ariko iyo abantu bamaze kugaragaza ubukwe bwabo butangiye abaraba bavuga ngo abanga intaho y'ibyiza iwabandi ntibatuza batangira guca ibico bacicikana ngo babyice ntibamenya kabajwe n'Imana naho batandukanya kandi nta uvuma uw'Imana itavumye. Niyo siroga ngewe nari mvite ngewe mu bukwe bwanje. Intambara cyangwa amagambo y'abantu
ntabwo yigeze abatusha na gatoya mu kuba mwahungabana mukabona yuko ashobora gutuma biba peritribation y'urugendo rwanyu rw'urukundo rwo kugera ku mwisho wo kubana, cyangwa mwebwe byarabahirije ijana nta magambo nta cyavuzwe nta n'ikibazo na kimwe? Reka maze Moses bari we mbanza. yewe kubera ko shira twakundanye neza, Yego. twabonye gukundana nyine mu buryo bw'ibanga ari njye nawe, nta n'umuntu umwe ubizi, kandi tumara igihe kirekire. Yego. Rero muri icyo gihe twamaze twigiyemo byinshi njye nawe, Yego. ku buryo n'abantu batangiye kubimenyera. Hari ushobora kubaza mwakundanye byavuga ati akavuga ati wenda ngo 2018 kakunda 2016, Yego. hafi aho ngaho abenshi batangiye ku 2018. Urumva n'umuntu wavuga ati wenda ngo yavuga ni nko kumena amazi ku mutare, aratemba akagenda. Yego. N'ibyo twabaga twumva twe twarabisekaga, ntabwo ko nta jambo na rimwe nigeze ngo ndambabaje bamuvuzeho ko nari muzi nawe yaranzi. Yes. Kandi ikindi rwose nta n'imico mibi tugenderamo, twate wenda ahantu turi haba hagaragara. Nimba ngende gufotora ahantu ndi haba hagaragara, ahantu ngenda haragaragara. Ndi umuririmbyi biragaragara, nawe ni ukuntu akora, ni umunyamakuru biragaragara, ni umuririmbyi biragaragara. Kubica ku ruhande ibyo bintu byose rero, kandi twishimiye ko abantu bose bagenda bamenya ko dukundana, bagiye batubwira ati bisa ngo felicitation, nawe ugeze gucira iki cyane kandi araguciriye. Njya kubwira ati kuko ugiye gushakana n'abafotogarafe ukuntu baba bafite abakobwa oya munigeze ncine nawe kuko hari babonaga ntari bubumve, babonaga barakurebaga bakabyibwira ati uriya mukobwa ntatwumva. Yes, n'ubundi niko bigenda. Umuti w'ibintu nk'ibyo by'abanyeshyari abavuga no kubisuzugura, wowe ugakomeza urugendo, ubundi ibindi ukabiharira Imana, ugasenga Imana. Dudu, hari igihe ugeze usenga kera utarabona fiyanse, usaba Imana ngo abarokore hari ukuntu tuba tumeze, hari ukuntu ijambo ry'Imana ngo ntabwo turi abacu ngo twiyobore, ahubwo ibintu byose dukora tuyoborwa n'umwuka w'Imana cyangwa tuyoborwa n'Imana. Ntabwo ndi kuvuga ngo wari gusenga ngo Mana ngo mu mugabo ngo gire gute ngo ure kubigiramo uruhare ngo ube nk'aba bandi basenga gutyo bakarenda basaza, baragiye abasore baragiye baza babanga ngo barindiriye ab'Imana yavuze. Ariko se mu buryo bw'umwuka noneho ni Dudu nibariza, baravuga ngo aho kwicara ku butogoto w'inkono wakwicara ku ijambo ry'uwayiteretseho. Kwa Dudu bimeze gute mu buryo bw'umwuka? Barabikonfirima, nicyo nshaka kubaza. Yego. Njyewe kuva kera nakuriye mu nzu y'Imana, nakuriye muri Sunday school, urabanyigisha gusenga. Papa wanjye ni umudiyakoni, mama nawe ni umukristo mwiza. Rero nakuze mu biganza by'abantu basenga, ibyo ngibyo byarafashije cyane. Rero nakuze nsenga, noneho bakatwigisha gusengera ikintu cyose kabone n'ubwo waba ugifite, kabone n'ubwo waba ufite minervari nawe ukayisengera. Batwigisha nyine kubisengera kandi tukabisengera bitaraza. Rero twageze aho nkiragiza secondaire, nanakiyirimo deja, mama yatubwira gusenga n'abandi tuvugana n'izindi nshuti, akambwira ko tugomba no gusengera n'urugo rwacu, n'abagabo n'urugo, mbese twese tukabisengera. Narabisengeye rero. Moses yaza ari igisubizo cy'amasengesho nasenze. Nawe ni uko ni ibintu byumvikana ko twitwa ko mu nzu y'Imana ubonye ni pasiteri, wumva ni uguhera nyine ukivuka bakwigisha isengesho, wacanga bagakubita, tugomba kugenda muri uwo murongo ugashiduka wabikuriyemo. Ni ukumva njye navutse ku banyari pasiteri, kumva rero uwo murongo niwo nagendeyemo no kubisengera. Urabizi mu rugo buri joro ni amateraniro, pasiteri avuye ku kazi ugiye kuryama ni amateraniro, ukayaterana usinzira uri umwana, bakagusengera usinzira, ariko nyine bikakwinjira bikakujyamo, ukumva umuntu aba yarabisengeye. Kandi nanjye rwose numva rwose
naranyuzwe pe. Waranyuzwe. Umutima wanjye waranyuzwe pe. Waranyuzwe. Ntacyo ushinja Imana. Wow, ni byiza cyane. Reka noneho tuganire n'utuntu n'utundi none. Mu gihe umaze uri ubufotogarafe, nihe foto wafotoye na n'ubu ukavuga ati iyi foto ntabwo njya nyibagirwa? Swati ni ifoto wenda y'umunyepolitike, ni ifoto y'umukino, ni ya gospel, ni hari ifoto uvuga ati iyi ngiyi iyo ndi kuyireba nkabona ko ari njye wayifotoye, ati nanjye kabisa mbese I'm proud of that. Nubwo n'izindi zose aba ari nziza ariko iyi niyo mfata nk'ifoto nanjye njya kuvuga ati iyi ngiyi ni iyihe maze. Ikibazo gikomeye cyane guhitamo ifoto ntayihari. Ikibazo abantu benshi barakimbaza kumwe tweke ifoto muri telefone wemera yego ariko nkayishaka ari ifoto wemera byo nafoto ibintu byinshi pe byinshi nafoto byinshi amafoto menshi amafoto mbitse arenga tera 30 numva amafoto arenga tera 30 ni menshi cyane na nko ku kazi mfite maze kugera kuri tera 22 mu myaka 3 mamaze foto ngana tera 22 numva ni menshi cyane iminsi imwe ndashaka gukora inkuru yivuga ku Rwanda rwose nterekana amafoto y'u Rwanda rwose kuko aho naragera ntihaki ibyo narafotora ni biki ahubwo wambaza ati nicyo utarafotora nacyo sinzi nicyo cyakoroheye icyo ntafotora siniki ntacyo pe ibintu byinshi nawe ifotora guhitamo imwe rero ntibyoroshye ntabwo byoroshye mu mafoto angana gutyo amatera angana gutyo bita ifoto imwe ariko nko ku kazi ngenda nkora hari amafoto nkunda gukora amafoto y'umunsi ngenda nshyiraho nyine ngaragaza ifoto y'umunsi bigize icyo bivuze ifite message itanga naho amafoto ni menshi pe cyane kumbaje muri kategori runaka mbaje muri kategori y'inyamaswa nakubwira mbaje muri kategori y'amazu nakubwira mbaje muri kategori y'abantu bakomeye baje mu Rwanda foto nakubwira mbaje muri cyane kumbaje mu makategori ariko se none nivuga ngo ninde banzaga mbajije umwe n'ubundi kandi kuvuga kategori wowe okay hariyo wafotoye abantu bo ubwabo noneho bakubwira ko ibemeje kurenza izindi abantu bo barabikwibwira pana wowe weruka mutayibona ariko feedback z'abantu bayibonye kuri social media n'urugero Instagram ku kazi nyine ku gihe n'ahandi hatandukanye baravuga ati iyi foto yaba ari iyeyo. Nagiye mfoto udufoto twinshi hari n'agafoto nafotoye mu minsi ishize k'umugore utwaye igare ubonaga ko umugore utwaye igare afite isuku yambaye agapfukamunwa ari mu muhanda wagiye Bugogo wagiye guhaha anatwaye igare nako n'agafoto kashimishije abantu. Hari n'indi nafoto y'umugore uri utwaye ubwato yego afite telefone cyane rwose ubona ko ikoranabuhanga ryatangiye kuza ku bagore. Hari amafoto nagiye mfotora ya nijoro yerekana umujyi wa nijoro gusa amasaha y'ijoro nayo ni amafoto meza nagiye mfotora. Byiza cyane. Reka nibarize Dudu uri umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana muri korali Rangurura wenda no ku giti cyawe bisaza simbizi cyane asomo nibyo ntabwo bikora ntabwo bikora ntubiteganya kore ko byihakana vuba ntabwo biraza. Okay, iyo umuntu akubajije abaririmbyi wenda batanu uzi mu makorali atandukanye cyane reka mvuge mu itorero rya ADPR kuko nicyo kintu mbona duhuriye uko turi hano babo wemera n'abandi urabemera birumvikana ariko hari abantu uvuga ati abangaba iyo baririmba bambera role model cyangwa banumva vraiment baranyenspira wenda ntitubageze kuri batanu wenda cyane niba bakubana benshi bushobora kuvuga batanu bikakugora ariko hari abantu utekereza bahita baza uwo mwanya kwango runaka na runaka muri iyi korali apana ndavuga hari abaririmbyi ubona urabona urantona cyangwa uraririmba muri korali uri public figure muri Rangurura. Hari n'abandi bari mu makorali atandukanye hirya no hino mu gihugu cyangwa i Kigali biterwa naho bari
ubu uvuga ngo aba bantu vraiment n'izi ndirimbo bantona mbabigiraho cyangwa mbabona yuko biragoye nyine kwita umuntu arobanura cyane ko wambaje amarimbo muri ADPR muri ADPR bari ku rwego rwiza uri kubona cyane nka generation y'abantu batoya gusanga yiganje mu makorari baririmba neza cyane ariko harimo nawe mba ntazi amazina ariko baririmbyi beza ubabona baririmbyi beza ariko hari nk'abo twagiye twigiraho mu bihe byatambutse bamwe bakuze tuzi cyane harimo abo banema twagiye nyine tureberaho ariko kuri ubu ngubu ni benshi ntabwo wenda navuga ngo kanaka nk'uko bamaze kuba benshi ariko hari abo twagiye tubona nyine baba batubereye nk'abarimu tuzi kuva kera aribo tugenda nk'uhaye urugero wenda rwa nema nema uri korari iriba na new melody ubu yes iyo urebye iterambere ry'amakorari ubona mu myaka wenda reka dufate nk'imyaka nk'itanu ishize n'urugero ukabona n'ubu ngubu ubona rigenda ari progressinga gute yaba mu myandikire y'indirimbo mu kuririmba mu buhanga no kugira umumaro abumva ibyo bihangano icyo kibazo ndanakibaza Moses nawe no muririmbyi wenda tugomba no kuganira no ku bintu bindi bifite tiyo umumaro bari kubyumva ubu iyo comparison wayikora gute Joy ntakubeshye bigaragara ni korari nkeya usanga ari korari zidahinduka ugasanga ni nk'amakorari nk'atanu yo muri ADPR kandi kugera cyane ugasanga ni nk'amakorari nk'atanu hari nka korari uko yari imeze nko muri 2016 na n'ubu ariko ikimeze cyane ikaba yaranasubiye ahubwo muri corona ngo abaririmbyi benshi baraguye iyo ni inkuru ugiye kuzakurikirana muri rangurura ndebe baguye bangahe muri Erayono haguye bangahe muri Sharomu ni bangahe impamvu zivangavanze kandi ngahera ku zacu ni ukugira ngo batanyamara izo turi kurwanya nzi ubwenge kuko wari ukomeje ubusanga korari zitera imbere izazindi nko muri no misi muri bino bihe bya corona cyangwa se amasengero zimwe zarafunze wasangaga hari ikorari n'ubundi indi yahoze n'undi hitinga mu mbere ya corona iracyahitinga no muri bino bihe bitewe nuko nyine niyo ikora cyane ubuse muri corona hari korari kuhitinga ntabwo zaburi zakoraga n'undi zarakomeje zirakora nibyo moze ndirimbo zirasohoka Erayono korari yacu ikora icyo korari yacu no muri no kuvinze maze gusura indirimbo zirenze enye wow yeke irakora serangururira irangwa nayo gusura indirimbo ahubwo duhwiture korari zituje zagize nk'Imana yasiyaye konje mu murimo w'Imana kubera covid ibintu byose bigomba kugenda neza Moze wowe uyuwe iterambere ry'amakorari mu minsi yashize iyo uvuze iminsi yashize hari igihe cyageze amakorari ari gukora amarubumu video none baronkinza abangaba hano baronkinza ubona bese wagira ngo ni kuruse y'amakorari kabisa n'indirimbo n'amavideo n'ibiki ariko bigenda bimanuka iyo comparison uyibona gute wewe uyikoze byo ko mbibona ana abantu iyo batangiye gusohora indirimbo cyangwa amakorari ababitangiye mbere buriya iyo umuntu yagutanze ikibura aba yagutanze akenshi hari nk'abantu bagiye badutanga gusohora indirimbo gukora amakonse kubyumva bagiye bunguka byinshi kandi banababona n'umwanya wo gufatiraho abandi iyo baje rero bahaza hari abantu bageze ariko si ukuba ko nabo bari hasi aho ugasanga ko iterambere turimo ama YouTube uburyo abantu bareba indirimbo nyine hari amakora agenda asigara inyuma kandi afite ibintu byiza ariko kubera ko yaje nyuma buriya ni ikibazo gikomeye cyane kiri kugera kigaruka ku bantu bose kuko urasohora indirimbo yaba nziza ugasanga rwose irumvwa n'abantu muri korari gusa ariko ya indi ya kera sohora n'abantu ba kera ugasanga iracyari kuri hit bisaba rero wenda inama navuga cyangwa igitekerezo cyanjye bisaba ko umuntu uje nyuma akomeza kure cyane akomeza kure cyane
azagera bagiye kuri ya refa ariko nasohora indirimbo eshatu avuga ati ngo birahagije ntabwo bihagije. ariko buriya se tuvuze ngo umuntu uje nyuma akomeza akore cyane abaje mbere bo ntitwabagira inama yo kutirana sibyo Dudu hari korali zisigariye ku mazina kavuga ati korali runaka urumva kabase iracyabaho ugasanga yararyamye burundu ikintu cyugiyeho gusa ni izina nazo twazigwitura cyane nka kuno nko muri business y'umuntu urabibona ahora ashaka icyayiteza imbere umunsi ku munsi ntabwo aruhuka niko no mu murimo w'Imana bigomba kumera nka korali umunsi ku munsi iterambere rigenda riza rero ni ngombwa ko nabo bagenda bashaka icyagenda kizamura cyane ko ari ubutumwa bwiza ugomba kugera hose tugakoresha imbaraga dufite Imana yaduhaye kandi Imana igiye gutanga umugisha n'ukuri Imana igiye gutanga umugisha Dudu uretse korali Rangurura uririmbamo niye korali yindi ukunda kumva indirimbo za cyangwa ukurikirana cyane ngo navuga muri ADPR ni yihe birumvikana korali rero ko hari umutware ndayikurikirana umunsi ku munsi ariko mu by'ukuri hari aho usanga nyine ngiye kuko ndi umunyamakuru ntabwo nabwo ngo ndibanda kuri no korali gusa ngenda mu makorali yose nyine ndeba yazanye agashya izana kandi ni uko nguko usibye Erayono nihe korali dukurikirana ibikorwa byawe cyane usibye Erayono urumva ubundi dusa nkaho twahuje imbaraga ubwo nawe ugiye kuba kari ntabwo twahuje imbaraga buriya iyo Erayono igize igikorwa ikora baca kuri njyewe baca kuri wumva ko byose biri bigenda neza narangurira igize igikorwa ikora ushobora kuvuga ati rwose hari dufite umufotografe mwiza. Yes ni nacyo nanjye kubabaza ubwo muhingutse ku kibazo nashakaga kubaza nanjye kuba ngo niyihe nyungu korali Erayono na Rangurura bafitanye kukuba Moses w'umuririmbyi wa Erayono akaba umufotografe akaba umunyamakuru agiye kurongora Dudu Rehema wo muri korali Rangurura umunyamakuru izo korali nizihe nyungu zibifitemo nicyo nashakaga kubaza mbabaza ibyo kuko narinzi ko aricyo munsubiza ibyo ngiye nizihe nyungu mu zibifitemo reka mpere hano Erayono irunguka iki kuba ugiye kuba umugore wa Moses irunguka byinshi cyane ko umunyamakuru kuri radio yawe kuri radio y'itorero umunyamakuru kuri radio yawe uri kumva ko izaba yungutse mu by'ukuri nubwo wenda ntazayipromotinga hari ntabwo ngiye kuyipromotinga cyane cyangwa se ngiye ntabwo uzayipromotinga oya nukubikora nk'akazi yego kubikora nk'akazi ariko uyibereye hafi nyine hariya ntibereye maso mu by'ukuri yibereye maso aha Rangururayo kumva Rangurura ntabwo yakenera agafoto ko gushyira kuri uhari bashyize kuri afishete ifoto mbi wabusebye rwose usibye na shere wanjye nawe yatavuga ati rwose iyi foto ngiye gufata nk'umuyiretse yes hari urubavu rwanjye ruhari rwose Okay, ni byiza cyane noneho reka mutubwire ugusezerana imbere y'Imana ni ryari biteganyijwe ryari ni ryari nyine uzamucyura mu rugo none ubejo buri mwarasezeranye atahukwe nawe utahukwawe ubu ngubu yibateye amatsiko cyangwa icyo mutegereje namwe ubwanyu nuko umunsi umwe noneho muzaba mufite uburenganzira ati turatahanye nta nubwo uzongera kupfa gusubira iwanyu utansabye uruhushya ni ryari ubukwe bwanyu buzaba rero ikibazo ndagisubiza dufite ubukwe ku itariki 14 z'ukwa 11 turi no mu bibazo bya covid nyine tukomeza no kwirinda kwa 11 nyine uko bizaba bimeze kose nyine tuzabana kandi ndizera neza ko tuzagira pastor dusabira umugisha niko bimeze muzasezerana iyo covid niba yararangiye tuzakora ubukwe bwiza abantu bazaba abantu bose ni karibu bubahiriza amategeko ya covid kandi batarenga bariyo cyane rwose bubahiriza amategeko ya covid neza nta n'umwe ubasha kuri 14 z'ukwa 11 ku rusengero rwa ADPR i Remera cyangwa ni igihugu ni Remera birumvikana okay yes natwe Iyobokamana TV ngira ngo muzaduha uburenganzira bwo kuhabera abantu kuba
kuba byanze bikunze okay tugize amahirwe yaba ari amahirwe ariko covid ikazaba yararangiye ariko nitazaba yararangiye ngira ngo abantu bafite uburyo bazabikurikirana kuri social media zitandukanye aniyobokamana tv.com tuzaba tuhabaye kugira ngo tuzabakorere suivi y'inkuru twakoze ya love story yanyu kugira ngo bizagende neza ngira ngo twagenda tugana no ku musozo w'iki kiganiro tuvuga ngo turimo tugana ku musozo niki wabwira Dudu niki wabwira sheri wawe ubundi tukagana ku musozo ashobora kuba ari umutoma wa couple y'umunsi icyo namubwira ni kimwe gusa nuko mukunda yes ndamukunda kandi uzamukunda iteka ukamubwira nagiraga ngo urumva nabona gutangiye kunyura kure utuzuza iyo ntero umutongo ugomba wa mugani uva uracyafite umwanya ugomba kuvuga utabona ndakakuvugira ukanekera ndamukunda cyane cyane pe umutima wanjye waranyuzwe cyane kandi sheri forever kabisa icyo nabwira cyambere ni ukumushimira ko yahisemo kuba ari njye yahisemo mu bandi bakobwa bose muri miliyoni agahitamo njyewe ni amahirwe nagize Imana imuha umugisha ikindi nanjye namubwira ni uko mukunda cyane ndamukunda cyane Okay, bakunze iyobokamana TV tureka tubashimire cyane kuba mwari mukurikiye kino kiganiro ni nakagaruka ku iyobokamana TV ntabwo ariyo love story yanyuma dukoze tuzaya tugenda dukora n'izindi Imana ibahereza umugisha cyane kandi ihereze iyi couple umugisha abantu bakomeze bababe hafi babashyigikire mu buryo butandukanye no kubundi impundu zizavuge nyine natwe ku iyobokamana TV tubifurije urugo ruhire imigisha ya rurema n'amahoro ye ntibikabure mu rwanyu Imana ibaho umugisha koko tuganiriza murakoze cyane